impamo umurage w'umubyeyi waba impamo igino rya nyagasani ryaba impamo amahitamo nayo burya yaguhama iyi nkuru nayo ni impamo impamo igice cya kabiri hari ku cyumweru nimugoroba babiri bari mu nzu bahuze cyane Mwiza yagombaga kuzindukira ku Gisenyi mu mahugurwa y'akazi gashya yari amaze iminsi atsindiye ubwo Roje yari ari kumufasha kwitegura no gushyira ibintu ku murongo azajyana uko azinga imyenda niko ishusho y'umunsi yari agiye kwiyahuraho yagarukaga mu bitekerezo akagerageza kubirwanya ngo hato atabyibuka ariko nabyo bikamuganza nuko Mwiza wakundaga umugabo we bihebuje agiraho yubika umutwe mu maso yipfuka umwenda yari afite maze amara umwanya acecetse Ruje yaketse ko ari umunaniro ubiteye ndetse amusaba ko yajya kuba aryamyeho gato ariko Mwiza aramubwira ati oya ntabwo naniwe rwose ahubwo umutima wari uncitse usubiye mu bihe bibi nabayemo ntarakugira nakomeje kurwana n'ibihe nari ndimo igihe nkubeshya ngo ndikwitegura gusanga mama nagerageje kubirwanya ariko byanze pe mba hafi Mwiza uwo mutima w'uhantu usigaye nkundiriza umwana nkuhogoza isimbi nagabiwe na rurema Mwiza nyigira wibagirwa ibibi ndiho ku bwawe urakoze sheri kandi warakoze umunsi unkura mu mugozi sindumva umuntu n'umwe wawukuramo yawugezemo ariko warabikoze Nusanzwe uri umugabo utangaje uburanga urukundo n'imico yawe itagira impinduka Roje ndagukunda gusa Erega nagiriraga umunezero wanjye nako nayo nibeshye nituraga umubyeyi wandukuye urupfu nari nahwereye mu biganza by'uwambyaye indwara itavurwa arayivura ansubiza ubuzima arangije akuragiza ifoto yanjye ngo utazayoba wambere imfura urayigendana kugeza duhuye awi Mwiza warakoze kunkunda nyumva akadomorwa iryo joro Mwiza yagombaga kurangiza ibyo yari arimo akaryama kare kugira ngo abone uko azinduka bukeye yasezeye ku mukunzi we yatsa imodoka yerekeza i Rubavu aho yagombaga kumara ibyumweru bibiri adaca iryo yararoshe mu nzira yagiye acuranga uturirimbo dutuje kandi tumwibutsa ibihe byiza agirana n'umugabo we nuko mu masaha make abageze ku Gisenyi aho yari yerekeje Doje nawe aho yari asigaye mu rugo yari amaze gupanga neza uko azabana n'irungo kugeza abonye Mwiza agarutse ku kazi aho Roje akorera abimbanza kunihura bari bamaze kumenya ko Mwiza adahari maze amakuru ageze kuri Prince ayasamira hejuru atangira kwiyegereza Roje ngo baganire kuri cya gitekerezo cyo gushaka umwana nta handi byari kuvugirwa atari kugatama barasomaga bakanyuzamo bakaganira nuko Prince agira ati ushobora kuba arabyumvise nko kuba nakwishunguraho ariko ku bwanjye numva byaba ari byiza kandi nkeka ko na Mwiza atabyanga kuko aragukunda cyane ndabizi ubwo rero kuba namubyarira si ikibazo nuko Roje aramusubiza ati cyakurura ntunguye pe cya gihe nari nzi kwivugishijwe n'inzoga cyangwa amarangamutima yo kuba warawurebaga mwiza imbere yawe ariko niba ukibikomeje warakoze kutuzirikana gusa ibyo ntibyashoboka pe niba se wibagiwe agahinda bateye Mwiza ntanatekereza ko umugore adasangirwa rekeraho ikibazo dufite si twe twenyine kibaho kuko gifitwe na benshi reka rero gutekereza bya cyana ngo ukabye ikindi ni umubyaba byiza duhindura ingingo tukaganira ibindi nuko Prince aramubwira ati Roje rwose jya va ku izima Mwiza aramutse abonye akana y'ibyariye kandi abyaranye n'urukundo rwe rwa mbere urumva atazarushaho kunezerwa kuki bikunda ariko ubwo rero urashaka ko muzajya muri za Ferina ngo mugiye gushaka umwana uriya ntiharyohera Mwiza nk'uwo yatwita amezi icyenda mu nda ye akamubyara akamwonsa nawe akitwa umubyeyi nibyo reka kwikunda kandi umenye ko Mwiza nanjye namukundaga
Roger ahagurutse aho atavuze irindi jambo na rimwe aca kuri kontwari arishyira ubundi yatsa imodoka yarataha. Iryo joro ntiyavugishije umugore we nk'uko bajyaga bavugana kuri telefone, ahubwo yamwandikiye mesaje amubwira ko atameze neza agira ati: tuzavugana ejo. Nuko araryama. Nyumva akadomo rwa. Mwiza ntiyatekereje byinshi, ahubwo yumvise ari umunaniro biteye nawe ariryamira. Ni mu gihe Roger we yari yabuze amahoro yibaza ku magambo Prince yamubwiye inshuro ebyiri zose, yibaza iby'izo mpuhwe za bihehe zitarimo ubwenge na buke cyangwa gutekereza neza. Akareba umwanya na Prince afite muri kampani yabihuza n'ibitekerezo nk'ibyo, akaberwa ukuntu Prince ayobora abakozi 500. Nuko agakomeza yibaza ati: ariko abantu batanga akazi nabo bajye bashishoza rwose. Kuba Prince ari umwana w'umushoramari nicyo cyamugize umuyobozi hariya, ariko iyo aba bamenyaga urwego rw'imitekerereze afite bahindura umuvuno. Njyewe rwose n'ubusimbyumva. Prince atekereza nk'umwana bigeze hariya, umuyobozi ukomeye nk'uriya koko. Ariko byose biterwa n'uburyo yageze muri kampani sinamurenganya. Gusa niba atari ubugore yitiranije n'uburyarya, ni ukudasobanukirwa ku kuba umugabo icyo ari cyo. Kimwe muri ibyo. Ubu se ntiyibaza ukuntu njye nabana n'umugore utwite inda y'undi mugabo? Ntiyibaza se uko umwana yakwakirwa mu muryango? Yamara gukura se yagumaho cyangwa yajya kwasa? Roger yabaye muri ibyo ntiyamenye igihe yasinziriye, maze akangurwa n'inyoni za mu gitondo aritegura ajya ku kazi. Amahugurwa mwiza yari yihuse. Ibyumweru bibiri bishize arataha. Byari byishimo hagati yabo kuri uwo wa gatanu unasoza ukwezi k'Ugushyingo. Nuko ariko bukeye Roger atekerereza umugore we iby'agahinda Prince yamuteye. Mwiza ati: Sheri uriya mwihorere, ntuzi ko Mwiza na Roger bagombaga guhura uko byari kugenda kose? Reka nkubaze ikindi, uzi ukuntu ababyeyi bakunda abakwe babo? None se kuki mama yakwitayeho ukava mu rupfu ukongera ukabaho, hanyuma nawe ukankura mu mugozi nari nashyizwemo na Prince? Icyo ni igihango gikomeye hagati yanjye nawe, ntikigomba gutatirwa. Niwongera guha agaciro umuteshamutwe nka Prince uzaba umpemukiye pe. Urakoze cyane mukundwa, kandi mbabarira kuko ninacitse intege igihe utari iruhande rwanjye. Sinabwisha ko Prince yari yanyemeje ko ibyo ambwira nawe bishyigikiye. Tubyihorere byarangiye, ariko gusa sinzongera kumuha umwanya mu buzima bwanjye. Erega Shiri, turetse no kwitesha umutwe, imyaka ine si myinshi cyane ku buryo umuntu nka Prince yatangira kukubwira ibyo yishakiye. Ubundi se ko akiri umusore abwiwe n'iki ko abyara? Ahubwo Sheri, ndumva twapanga tukazajya gusura mama i Burayi kuko ndamukumbuye cyane. Ngo abwiwe n'iki ko abyara? Noneho aba yabyara wakwemera mukabyara umwana uzanyitirirwa? Roger yahise arakara, nuko barahaguruka bajya kuryama. Ariko Roger ntiyigeze atega amatwi icyo Mwiza amusobanurira. Nyumva akadomo rwa. Nuko Mwiza wari uzi kwihangana aramwihorera buracya ntawe uvugishije undi. Ariko mu gitondo mbere yo kujya ku kazi, Mwiza yiga amayeri yo gukurura umugabo we, niko kumubwira ati: Sheri, reka ngutunganyirize ikora ry'ishati. Nuko Mwiza ahita amusingirira amusoma, arangije aramwongorera ati: uri umugabo rukumbi mu buzima bwanjye, ntubyibuka? Ntitwongeye kurakazwa n'ubusa rero. Bye, ugira akazi keza. Nimugoroba batashye, buri wese akumbuye undi, bahita baboneraho no gupanga gahunda y'uko bazajya gusura nyina wa Mwiza y'i Burayi, akaba na muganga waje. Umunsi warageze baragenda. Roger rero yatunguwe no gusanga wa mukecuru akibitse udufoto twe twinshi, hamwe yabaga ari kumwitaho kwa muganga, ahandi bari gukina amaze koroherwa, ahandi bari kumwe n'ababyeyi bahoje. Amaherezo baza kugera ku ifoto yafotowe Roger ateruye ka Mwiza kakira gahinja ubwo baje gusura muganga we. Inyuma ku ifoto handitseho amagambo agira ati:
urukundo rw'abato ni inkumburwa kabiri. Roger abisomye ahita arambika iyo foto mu gataba yagendanaga ariyumanganya kugeza bagarutse mu Rwanda. Hashize iminsi bamaze kuruhuka, ategurira mwiza umugoroba udasanzwe amwereka ya magambo. Bombi basezerana kutazahemukirana kugeza ku rupfu, bananoza umugambi mu gusezerana mu mategeko. Ibyo birangiye, Roger ahita abwira madamu ati: "Rukundo rwanjye, mama wambyaye asanzwe agukunda." Nuko mwiza ahita amuca mu ijambo aramubwira ati: "Mbabarira, ntusabe kujya n'ukuntu ahora atwishyuza umwana." Roger yahise amusubiza agira ati: "Iwacu urabizi ko ari jye ufite ikibazo, kandi kutagira umwana nkagira uwo mwiza wanjye ntacyo bintwaye. Mfite umutima wuzuye umunezero. Ibyo rwose ntibikagutera ipfunwe. Mama agomba kumenya uwo uri we, ntakibuke mama wawe gusa, ahubwo ajya amenya ko twashyize tugahura. Si byo mwiza wanjye, unyemerere tujyaneyo tubereke n'aya mafoto, wamenye ko umurage w'urukundo baturaze wabaye impamo." Iri ni ryo herezo ry'inkuru impamo, yanditswe na Mukankwaya Violette, isomwa na Dushimimana Samuel hamwe na Liliane Nigena, amajwi n'amashusho yatunganyijwe na Izerimana Fiacre. Uyu ni umusozo. Turakubutsa ko iyi nkuru iramutse igucitse wakongera kuyumva kuri YouTube. Channel yacu yitwa Nyumva, hanyuma warangiza ugakora subscribe ndetse ugakanda no ku nzogera kugira ngo inkuru dukoze zige zihita zikugeraho ako kanya. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.